iyo tuvuga ko itorero ari umugeni, ntabwo tuba dushaka kuvuga ko umukristo runaka ari umugeni wa Kristo. Ibyo nabyo ntabwo biri biblique. Nta muntu runaka uri ahantu hanaha w'umugeni wa Kristo umwe. Umugeni wa Kristo dufite ni itorero. Iryo torero ni ryo mugeni wa Kristo. Ibyo bintu twarabibonye henshi. Ariko muri Bibiliya iyo ugiye gutracinga ubuhanuzi bw'itorero aho bukomoka, cyane cyane kumva itorero, wabirebera mu Befeso ibice 5. Abefeso ibice 5 niho illustratinga ishusho ya Kristo n'itorero, ndetse hakanaduha n'igishushanyo cy'uburyo itorero rimeze kuri Kristo. Uhereye ku murongo nk'uwa 22. So superficially baratubwira ibijyanye n'itorero, bambaye n'umugabo n'umugore, ariko bakabigereranya n'itorero. Baravuga ngo bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ngo uko umugabo ari umutwe w'umugore we, niko na Kristo ari umutwe w'itorero. Nk'uko itorero rigandukira Kristo, abo ariko abagore bagandukira abagabo babo. Hano baragereranya itorero n'abagore, noneho Kristo bakarigereranya n'umugabo. Bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye. Bitubwira ngo urukundo Kristo yakunze itorero nicyo gishushanyo cy'urukundo abagabo bagomba gukunda abagore babo. Ngo uko Kristo yakunze itorero, bamaze kutubwira ko itorero kuri Kristo ari umugore, noneho Kristo ku itorero akaba ari umugabo. Ni naho ngaho tubibonera. Ariko urumva barimo baravuga itorero, ntabwo barimo baravuga ngo umuntu runaka usengera mu idini rinini. Umugeni mu by'ukuri kuri Kristo twese turi ingingo, iyo zihuriye hamwe zirema umubiri umwe, ari we Kristo, ari nawe itorero rye. Iyo ukomeje mu Befeso kuri iki gice narimo mvuga ngo itorero yari gitangiye ngo aryeze, aryishyire rifite ubwiza, kandi itorero ridafite ikizinga n'umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ribe iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda. Dukomeze, kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko Kristo abigirira itorero. Kristo afata itorero akarigaburira, akarikuyakuya, n'ibindi n'ibindi. Ngo kuko turi ingingo z'umubiri we. Hano ku murongo wa 30 rero, Innocent sinzi niba yumva, hari very key. Ubundi mu zindi Bibiliya nko muri King James Version baravuga ngo we are members of his body, of his flesh and of his bones. Turi ingingo, ngo turakara ko mu maraye, turi igufwa ryo mu magufwa ye, ngo turi niki, turi ingingo z'umubiri we, tukaba akara ko mu maraye n'igufwa ryo mu magufwa ye. Sinzi nawe muri ufite King James Version yabidusomera. For we are members of his flesh, of his body, of his flesh and of his bones. Turakara ko mu mara ya Kristo, tukaba n'ingingo z'umubiri wa Kristo. Aya magambo nubwo Paulo yavuze kuri Kristo n'itorero, ahita yongeraho irindi jambo muri 31 ku murongo 31, ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Ayo magambo avuze ayakotinze mu itangiriro ibice 2. Ni amagambo ya Adamu yatuye kuri Eva, niyo neza neza Paulo afashe ayakubita ku itorero. Ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. 32 aravuga ngo ibyo n'ubwira bukomeye, ngo ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero. Ibi bintu byo ko umugabo azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, n'ibindi yarondoye hano hejuru, yavuze ngo n'ubwira bukomeye, greatest mystery, cyangwa se n'amayobera akomeye, ngo ariko bijyanye na Kristo n'itorero. Ibyo rero biraza bikaduhereza nanone iyindi shusho tubona mu byahishuwe ku mpera y'ibintu byose, kuko twebwe turimo hagati, ariko ibintu bifite itangiriro muri Genesis bikagira n'iherezo muri Revelation. Muri Revelation tubona mu gice 21 mbona ku murongo wa 10 harandika ngo anjyana ku musozi munini muremure ndi mu mwuka,
reka dore ku murongo wa 9 ngo haza umwe muri ba bamarayika barindwi bari bafite za nzabya ndwi zuzuye ibyago birindwi by'imperuka, avugana nanjye arambwira ati ngwino nkwereke umugeni, umugore w'umwana w'intama. So noneho agiye kumwereka umugeni wa Kristo ninde. Murebe ikintu yamweretse. Anjyana ku musozi munini ku murongo wa 10 mu byahishuwe ibice 21, kandi muremure ndi mu mwuka, anyereka ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rufite ubwiza bw'Imana, kurabagirana kwaryo gusa ne gutyo. So uru rurembo rero Yerusalemu, mukomeze musome kujya ku 22. This is the church, aba ni abacunguwe bose hamwe bateranyijwe mu bwiza bwabo burabagirana. Nguyu umugeni wa Kristo, ngiri itorero. Icyo bavuga umugeni wa Kristo ntago barimo bavuga individual members of the body, baravuga itorero nk'umubiri umwe wa Kristo. No mu buhanuzi bwaryo rero mu itangiriro ibice 2 tubona yuko Imana irema Adamu ngo yari igishushanyo cya Kristo. Niko mu Baroma ibice 5 hatubwira umurongo wa 17 ngo Adamu wo he was the image of the one who was to come. Yari igishushanyo cy'uwagombaga kuzaza ari we Kristo. So Adamu wa mbere ashushanya Kristo agomba kuzaza. Imana imwitegereje ibona si byiza ko aba wenyine, imuremera umugore umukwiriye. Avuga ngo ni byiza ko mushakira umufasha umukwiriye. Ariko uwo mufasha yavuye mu bugingo bwa Adamu. Yafasha Adamu iramusinziriza. Noneho mu mbavuze mu bugingo bwe ikuramo urubavu iruremamo umuntu. Arangije Adamu amubonye niwe watuye amagambo Paulo yakoresheje kuri Kristo n'itorero hano mu Efeso 5. Aravuze ngo aka nakara ko mu mara yanjye n'igufwa ryo mu magufwa yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Bivuga ngo umugore muri iyi sense yakomotse hehe? Mu mugabo. Ni nayo mpamvu byoroshye kuvuga ko Eva ari urugingo rwa Adamu kuko yakomotse nyine ku buzima bwa Adamu. Ariko uko gusinziriza Adamu buticura batubwira mu itangiriro ibice 2 byashushanyaga urupfu rwa Kristo, kubera ko Adamu wa mbere yashushanyaga Kristo. So noneho ko Kristo azasinzira, hanyuma mu rupfu rwe hakazasohokamo umuntu, cyangwa se katubisome muri Yesaya 53, hakazavamo umugeni we cyangwa se umugore we. Ahandi hantu Yesu yashobora kubona umufasha umukwiriye usibye ko we yapfa gusa, hanyuma muri bwa buzima bwe bwera bukiranuka Imana ikaremamo umuntu wundi ari we twese duhuriyemo witwa itorero. Muri Yesaya 53 ku murongo wa 10 aravuga ngo ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura, yaramubabaje. Ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha, azabona urubyaro, azarama. Ibyo Uwiteka ashaka bizasozwa neza no kuvuga. Umurongo wa 11 azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe bimuhaze. Hano no kuvuga ngo azanyurwa, bimuhaze, he will be satisfied. Umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya, kandi azishyiraho gukenerwa kwabo. Ibituruka mu bise by'ubugingo bwe namara gupfa nta kindi cyasosotsemo usibye itorero. Itorero niryo twizeho ejo bundi tuvuga ko itorero ari ibyishimo bya Kristo, niwe mugeni wa Kristo, nacyo yifuza kubona. Kuri Kristo ni umugeni, kuri Kristo ni umubiri we, kandi rigizwe n'abizera bose, abizera Yesu Kristo bose bari ku isi hose. So twese hamwe duteranyijwe nk'umubiri wa Kristo. Niyo mpamvu tubwira ngo tubumwe, tugomba kuba umwe, tugomba kuri twe na Kristo ntabwo dutandukana, kuko natwe twakomotse mu bise by'ubugingo bwa Kristo, turakara ko mu mara ya Kristo, turi n'amagufwa n'igufwa ryo mu magufwa ya Kristo. So icyo mbivugiye ibyo byose nuko hari misconception yo kumva ngo umugeni ni iki? Ni umukristo. Umugeni ni umukristo ugiye gupfa. Ngo Imana yambwiye ngo hano harimo umugeni. Ibyo bintu it's a complete nonsense. Ni ibintu bitari biblical, ni ibintu abantu baba barahimbye sinzi ibintu ukuntu nabisobanura, substitution, bakabigira ibintu biri aho bififitse bidasobanutse. Ariko Bibiliya iri very clear. Umugeni wa Kristo ni itorero rye. Ntago ashaka umuntu umwe w'igitangaza. Umuntu wese niyo yaba umukristo akaba igitangaza, akaba intwari gute, ari umwe individual, mu by'ukuri ntago yaba nejeje kwifuza ko umutima wa Kristo, kuko Kristo yifuza itorero ryose. Niyo mpamvu rero twarimo tuvuga ngo subject y'itorero ni ingenzi cyane kurusha ibindi bintu byose, kuko icyo Kristo cyatumye apfa no kugira ngo abone itorero.
iryo torero rero ni naryo munezero we hano ku isi. Niyo mpamvu nyine tunagomba no guteranira hamwe, niyo mpamvu tugomba kwinjoyinga bene data, niyo mpamvu tugomba no kumva n'umumaro w'iyo corporate being imwe yitwa itorero iri hano ku isi. Ni nayo ituma Satani atashobora gukora ibyo yifuza byose. Ariko umunsi twagiye itorero ryavuye hano ku isi, icyo gihe noneho Satani azaba ari unlimited. Sorry kuvuga byinshi, ariko ndumva ikibazo cya Ndamukunda twagisubiza gutyo, ariko tukavanaho n'iyo confusion yo kumva ngo itorero. So sanse y'itorero, itorero ntabwo ari bare nka kuno twumva urukerereza, nta nubwo ari ririya ry'iwawa cyangwa inkumba cyangwa rimwe twakoraga. Itorero n'umugeni wa Kristo, nuko nyine nta kindi kinyarwanda twakoresha ngo rigire ijambo ryihariye, ariko nuko iyo abantu bateraniye mu musigiti basenga ntabwo aba ari itorero. Iyo abantu bateranye bari mu materaniro yo kwambaza imana zabo cyangwa ibindi, abantu batavutse ubwa kabiri batavuye mu bise bya Kristo, ntabwo ari itorero. Thank you. Niba hari undi muntu ushaka kugira icyo avuga kuri icyo kibazo cya Ndamukunda yavuga, hanyuma noneho tugakomeza gahunda. Okay, birasa naho ari ntawe. Narimo mvuga yuko mu kanya yuko hari icyanditswe twagombaga gufata mu mutwe tutafashe, ndumva rero twafatanya tukagifata. Kiri mu Baheburayo ibice 10:24 kugeza ku 25. Exercice yo gufata ibyanditswe mu mutwe kuri buri step tugezeho turayikora, kandi ni nziza cyane. Nta kintu cyiza nko gufata ubwonko bwawe ugashyiramo icyanditswe, uba wikoreye akantu keza cyane. So mwese rero muhawe ikaze, ndabona turi abantu benshi 16 bane bamugisha. Tugiye gusoma Abaheburayo ibice 10:24 kugera ku 25. Turakoresha iminota itarenze 5 kugira ngo tube twahafashe mu mutwe. Haravuga ngo, kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane ishyaka ryo gukundana n'iry'imirimo myiza. Twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya babigira, ahubwo duhugurane, kandi uko mubonye urya munsi wegera muba ariko murushaho kugenza mutyo. Tugiye gucamo ibice bitatu iri jambo kugira ngo tubone uko turifata mu mutwe. Igice cya mbere turanza dufate, kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane ishyaka ryo gukundana n'iry'imirimo myiza. Noneho aka kabiri dufate, twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira. Aka gatatu dufate, ahubwo duhugurane, uko mubonye urya munsi wegera muba ariko murushaho kugenza mutyo. Ejo hari haje ikindi gitekerezo kivuga ngo uburyo Bibiliya yera ibisemuramo ntabwo igisobanuro cyumvikanye cyane nk'uko muri Imana byumvikana. Mbasomere muri Bibiliya ijambo ry'Imana mwumve ukuntu icyo cyanditswe kivuga. Dukomeze kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo iyi ntabwo ari, iyi ni Bibiliya yera. Nshake Bibiliya ijambo ry'Imana. Okay, Bibiliya ijambo ry'Imana ravuga ngo twite kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twite kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero, ahubwo turushaho gukomezanya, kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nk'uko mubireba. Bamwe bawe twavuze tuti se wakoresha iyi version mu gufata mu mutwe ko numva ariho bifite ibisobanuro byinshi. Murabitekerezaho iki? Twe gutinda gufata icyemezo kuri iki ngiki. Murabitekerezaho iki? Dukoresha Bibiliya yera, dukoresha Bibiliya ijambo ry'Imana? Dukoresha Bibiliya ijambo ry'Imana. Okay. Hariho bibangamiye? Okay, so dukoresha Bibiliya ijambo ry'Imana. Biransaba rero kwikopiya kugira ngo turebe neza icyanditswe twese. Ntabwo Bibiliya yanditswe mu Kinyarwanda. Hari abantu batekereza ko kuba tudakoresheje Bibiliya yera ubwo twaba tudakoresheje ibyanditswe byera. Bazi ko Bibiliya yanditse mu Kinyarwanda ifite agafuniko k'umukara
isizeho n'amarikeri y'umutuku, ariko ntabwo ariko bimeze, ntabwo ariko bimeze. Ngiye kugerageza kubishyira muri ntuze nini kugira ngo tubibone twese. Okay, sinzi niba muhareba. ntabwo ariho washarinze. Okay, nibyo koko. Nitekerezaga yuko aho turi. Okay, so ariko hano murahabona noneho ni Abaheburayo ibice 10:24 kugera kuri 25. Okay, twahafata mu mutwe. Avuze ngo twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Ako twakwita agace ka mbere. Agace ka kabiri kakavuga ngo twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Gatatu kakavuga ngo ahubwo turusheho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nk'uko mubireba. Kaduhere rero ku gace ka mbere dufata, sinzi ukuntu umuntu ari bugashyira ahantu gahisha, ariko twagafata nta kibazo. Twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twasubiramo: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twongere dusubiremo: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Nshaka gusubiramo: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Ni byiza ko bivuga, n'utabivuga ntabwo bifata mu mutwe. Twongere dusubiremo wenda rimwe: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Ndumva twese twagafasha ku mwaka. Twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwuka wo gukundana no kugira neza. Agace ka kabiri karavuga ngo twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Ushobora kuhavuga noneho tutahareba. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Tubiremo: twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Noneho tuvuga aka mbere n'aka kabiri, karavuga ngo tuhasome: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Twongere dusubiremo tuhareba: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Twongere dusubiremo tuhareba: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Bwa nyuma: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Reka noneho tuhavuge tutahareba. Tugende: twirinde kubura mu materaniro. Twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Twagenda nanone tugasubiramo: twite kandi kuri bagenzi bacu, duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero. Aha, dusubiremo bwa nyuma. Dusubiremo: twite kandi kuri bagenzi bacu, kandi duterane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kandi kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero.
merci neto katuvuga tutahareba undi muntu ushaka kuvolunteeringa ninde atahabona atahareba jewe yego twite kandi kuri bagenzi bacu duteranire tugomba no kugira neza twirinde kandi kubura mu materaniro no kuba mu babigize kabiri. Okay. Arundi twasubiramo twite kandi kuri bagenzi bacu duterane umwete wo gukundana no kugira neza twirinde kubura mu materaniro nk'uko mwabigize akamenyero. Okay. Tugiye gufata noneho agace ka nyuma tukongereho nako karavuga ngo tukongere dusomere hose hamwe twite kandi kuri bagenzi bacu duterane umwete wo gukundana no kugira neza twirinde kubura mu materaniro kuko mwabigize akamenyero ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje kandi mubireba subiremo ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba subiremo ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba subiremo nanone ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba twahavuga tutahareba ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba. So tugiye kugerageza kuyivugira hamwe yose noneho turebe twite kandi kuri bagenzi bacu duterane umwete wo gukundana no kugira neza twirinde kubura mu materaniro nk'uko bamwe babigize akamenyero ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba. Twongere dusubiremo twite kandi kuri bagenzi bacu duterane umwete wo gukundana no kugira neza twirinde kubura mu materaniro nkuko bamwe babigize akamenyero ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba. Tugiye gusubiramo rimwe twite kandi kuri bagenzi bacu duterane umwete wo gukundana no kugira neza twirinde kubura mu materaniro nkuko bamwe babigize akamenyero ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba. Twasubiremo tutahareba twite kandi kuri bagenzi bacu duterane umwete wo gukundana n'uwo kugira neza hakurikiraho iki twirinde kubura mu materaniro kuko mwabigize akamenyero ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba. Dusubiremo twite kandi kuri bagenzi bacu duterane umwete wo gukundana n'uwo kugira neza twirinde kubura mu materaniro kuko mwabigize akamenyero ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba. Dusubiremo nanone kandi twite kuri bagenzi bacu duterane umwete wo gukundana n'uwo kugira neza twirinde kubura mu materaniro nkuko mwabigize akamenyero ahubwo turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje nkuko mubireba. Ndashaka abantu ba volunteering abatatu wenda abantu ba volunteering nkuko gufata mu mutwe iki cyanditswe nawe oya murimo kumbwira ngo turimo turatinda ntabwo ari byo ntabwo hari steps atize muri step twize muri iki cyanditswe muri iyi mfashanyigisho ya New Life in Christ harimo pratique yitwa memorizing Bible verses so verse rero zijyanye n'ikigisho cy'ingenzi tugenda tuzifata mu mutwe ndetse twarabikoze
nubwo bamwe twatekerezaga ko twashaje ariko twarabishoboye. Ku nyigisho ya mbere ibijyanye n'agakiza twafasha Efeso 2:8, ya kabiri dufata Yohana 10:28, 29 kuza kugeza aha ngaha. Ntabwo muvuga izina. So rero ntabwo ari ikintu twa negrija, kubera yuko ijambo ry'Imana ni ngombwa kureba mu mitwe yacu. Kandi twese tuzi Pepe Guardiola ko ari umutoza wa Barcelone, tuzi sinzi bandi nanjye ntabwo mbazi cyane ariko mbere naramenyaga bose. So nta kintu cyatuma tudafata icyanditswe. Kandi twabonye ko ubwonko bw'umuntu bufite giga miliyoni 2.5. So rero na Bibiliya niyo zaba 10 ushatse wazishyiramo wabishatse. Ni ukuvuga icyo bita anyway, kadukomeze bitaturangaza. Hari umuntu wagerageza kuvolunteeringa? Mama Nara. Yego. Twite kandi kuri bagenzi bacu. Turusheho gukundana no kugira neza. Twirinde kubura amateraniro nk'uko bamwe babigize akamenyero, ahubwo turusheho gukomezanya. Turusheho gukomezanya. Kuko umunsi wa Nyagasani wegereje nk'uko mubireba. Okay, hari undi umwe? Hari undi? Hello? Oui. Diego, go ahead. Yego, Pamela. Kugerageza twite kandi kuri bagenzi bacu. Twite kandi kuri bagenzi bacu. Tutane umwete wo gukundana no kugira neza. Twirinde kubura mu materaniro nk'uko babigize akamenyero. Aho turushaho gukomezanya kubera ko umunsi wa Nyagasani wegereje mu bireba nk'uko namwe mubireba. Thank you so much. Imana ibahe umugisha. N'abandi bwo turakomeza tugerageze gufata mu mutwe. Noneho tujye noneho ku nyigisho turi butangire uyu munsi. Byari ngombwa cyane kubera ko iyi nyigisho tugiye gutangira yitwa kwamamaza Kristo. Ni step ya 10. Kugira ngo umuntu yamamaze Kristo nuko agomba kuba yumva ibyo agiye kwamamaza. Niyo mpamvu bayizanye ku mwanya wa 10 ntibayishyire ku mwanya wa mbere. Rero umwanya wa 10 ni ngombwa, nawe ufite icyanditswe tuzafata mu mutwe. Ndabona cyo ntacyo no gufata umugambi w'agakiza. Niba hari umuntu uzi ibyo bita amategeko n'ingenzi tuko twakoreshaga mu ivuga butumwa, umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni ibyo tuzagerageza gufata aha ngaha, kubera ko biragoye ko umuntu yashira amanga akajya kuvuga ubutumwa bwiza atazi icyo ari bujye kuvuga. Hari naho bawuduhaga aguha iminota 5 ukagenda ukamubwira ngo kuko umwami Imana azantabara yete umwana mwara nicyo gituma nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare, ati mwene data dusenge, atakira Yesu, ati yego. Ego sibwo Yesu yakiriye ni uwuhe? Ni Yesu wahehe? Yakiriye iki mu by'ukuri? Agomba kuba yumvishije ubutumwa bwiza, kuko kwizera guheshwa no kumva ijambo rya Kristo. Ntabwo ari buri kintu cyose kiri muri Bibiliya cyitwa ubutumwa bwiza, ahubwo ikivuga Kristo, urupfu rwe ku musaraba, apfira ibyaha byacu no kuzuka kwe. Ibindi biri aho ngaho nabyo ni ngombwa, bifite imimaro itandukanye, ariko ntabwo umunyabyaha yabyumva ngo avuke ubwa kabiri. Niyo mpamvu tugomba kuba clear ko iyo tubonye opportunity yo kuvuga ubutumwa bwiza, tutagenda ngo tuvuge histoire, tutagenda ngo tuvuge religion, tuvuge ibyo twishakiye, ahubwo tugomba gucunguza uburyo umwete tukarasa ku ntego. Niyo yaba iminota 10, umuntu ashobora kuba yumvishije ko ari umunyabyaha, yumvishije ko agakiza kabonetse, yumvishije ko uburyo ashobora kukabona akizera. Icyo gihe ubukoze evangelism, ububwirije umuntu ubutumwa bwiza, kandi yatizeye nabwo ubugeze ku musaruro, kubera ko uwo muntu ntago bazakubazwa. Rero nongeye kubaha ikaze mwese. Reka dusome kuri iyi mfashanyigisho. Hari abantu benshi cyane batujoininze, nabonyemo na Vincent de Paul, karibu sana. Ni umuturanyi hano Gikondo. N'abandi benshi turabona 17 bose ntabwo nabajyamo, ariko mwese muhawe ikaze. Abaje imbere ari n'abasanzwe duterana
ese ikaze. Rero iyi mfashanyigisho yitwa kwamamaza Kristo, tugiye gusubiza ibibazo dusubiza yego cyangwa oya, hanyuma turebe ko twabisubiza, ariko ntabwo ibisubizo dutanga nonaha tutariga biraba biri conclusive, ahubwo nitumara kwiga niho tuzamenya niba ibyo twasubije byari ukuri cyangwa bitari ukuri, kuko ibi bisubizo bikubiyemo content y'ibintu tugiye kwiga cyangwa se biri muri content y'ibintu tugiye kwiga. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo subiza yego cyangwa oya, ni byiza kugeza ubutumwa bwiza ku bandi kuko abenshi muri bo ni abari mu nzira yo kurimbuka. Yego cyangwa oya? Kiraho mikoro yawe ukatubwira. Yego. Yego. Aruvuga oya? Nawe ubwo twavuze ko ari yego twese, ndeba mu cyongereza ngo ndebe ko translation yakozwe neza. Ya kabiri avuga ngo nshobora kugeza ubutumwa ku muryango wanjye n'inshuti zanjye bitangoye. I can evangelize my family and friends with success. Yego cyangwa oya? Yego. Yego. Aho uvuga oya? Oya. Nanjye ndavuga oya. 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 Kubera ko tubonyemo yego na oya, turasaba ibisobanuro. Abavuga yego ni kubera iki? Umwe atubwira impamvu avuga yego, abavuga oya batubwira impamvu avuga oya. Ushaka kuvuga bari ujye ushyiraho mute, uvanaho mikoro gusa ngo muri background. Impamvu mvuga oya Yitwa Teofile. nuko impamvu mvuga oya na Yesu yaravuze ngo nta muhanuzi wabo. Ntiyabwirije Nazareti ariko yarazamutse ajya i Galilaya ajya kubwirizayo. So ntabwo byoroshye kubwiriza abantu bo mu rugo ngo babyakire fasiro. N'ikindi tubona yuko mu bavuganye be abamukurikiye akiriho ari bakeya. Wenda nyuma amaze gupfa akazuka n'iki, hari ukuntu ubutumwa bwiza bwongeye kubageramo, bamwe barahinduka, ariko akiriho ni bake cyane bamukurikiye bo mu muryango we. So niba rero Yesu atarigeze succeedinga kuri iyo topic, ntabwo nibaza ko twebwe baba hatari cyane ku buryo twahita tubigeraho. Abakozi. Ntabwo bitabaho ariko biragoye. Nyine nta bayobozi babo uko babivuze. Okay, Innocent nawe yabivuze. Okay, ndashaka uvuga yego mu bavuze yego. Yenda avuga yego. Pera. Allo. Ernest. Impamvu yego, ubundi impamvu twatekereza ko ari oya cyangwa bamwe babitekereza nuko twumva ko n'umurimo wo guhindura ari uwacu. Umurimo wacu ni ukubwiriza Kristo agahindura. Iyo umenye iyo principe birakorohera. We just uravuga ukuzuza inshingano yawe. Nyuma iyo uteye imbuto ntabwo urubuto rwera uwo munsi. Rero twebwe iyo tumenye inshingano zacu zo kubwiriza biratworohera, just twumva ko twebwe tubwiriza Yesu akazahindura imitima y'abantu. Impamvu giye navuga ngo yego. Ndumva tureka twajya muri study yacu, ubwo turaza kumenya mu by'ukuri niba turi kuri. Icyanyuma cyavuga ngo kugira ngo nshobore gusangira ubuhamya bwanjye, kwizera kwanjye n'abandi, ngomba gutegereza guhabwa amahugurwa mu bijyanye no gutanga ubuhamya. Cyongereza bavuze ngo to be able to share my faith I should wait to receive a course on witnessing. Nibyo? Kugira ngo mbashe guhamya Kristo cyangwa guha abantu ubuhamya bwanjye, biransaba ko ngomba kubanza gukora course cyangwa amahugurwa ku bijyanye n'uko batanga ubuhamya. Oya. Nanjye ndavuga oya. Thank you. Haruvuga yego? Nawe. Okay, hano bavuze ngo rero kadusome uko banditse. One of the believers' privileges is to witness about his or her faith in Christ. Witnessing or evangelizing means to share the plan of salvation with another person so that they may come to accept Christ. Kinyarwanda, amwe mu mahirwe umwizera afite ni ukwatura guhamya kwizera afite muri Kristo.
umva rero niyo mpamvu transition bijya nzigira. Kwamamaza cyangwa kuvuga ubutumwa bisobanura gusangirira umugambi w'agakiza n'undi muntu kugira ngo nawe ashobore kuyoboka Kristo. Ubukene bw'ubutumwa bwiza niyo topic ya mbere tugiye guheraho. Ni nko kuvuga the need to witness, ubukenerwe bwo guhamya Kristo, uburyo bikenewe mbese. Nkuko twabibonye mu isomo rya mbere, abantu baguye mu mutego w'ibyaha. Icyanditswe twasomye kiri mu Roma ibice 3:10 na 23 aravuze ngo ntawe ukiranuka n'umwe kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ndumva twahasoma ariko hano banahanditse, ndumva twanahihorera kuko biri no muri step ya mbere. Bibiri ivuga ko abantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ubu icyo twavanyemo muri uyu murongo twiga kuri step ya mbere nuko abantu bose bakeneye agakiza hatavuyemo n'umwe. Haba inyangamugayo, haba ibisambo, bose bakeneye agakiza. Hagire umuntu rero udusomera ufite Bibiliya hafi, Matayo ibice 7 umurongo wa 13 kugeza ku wa 14. Turimo turareba ku bukene bw'ubutumwa bwiza, the need to witness. Hagire udusomera Matayo 7:13 kugera ku wa 14. Matayo 7:13 haranditse ngo munyure mu irembo rifunganye nk'uko irembo riri, kuko irembo ari rigari inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi. 14 ariko irembo rifunganye ni inzira ijya mu bugingo, n'inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake. Hano havuze ngo muri ibi byanditswe ngo havuga ku marembo abiri agaragara ahantu habiri hatandukanye abantu baganisha ubuzima bwabo. Dukurikije iyi mirongo abenshi baragana he? Twagisubiza nabyo byoroshye tutatinze. Hari batubwira abenshi baragana mu nzira yo kurimbuka. Ku murongo wa 13 niba nahita nka bese mbizi avuga ngo n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi. Ubwo rero ndumva ko kirasubiza nyine kiriya, abantu benshi baragana mu nzira ibajyana kurimbuka. Ndumva twese ariko twagisubiza umutekereza ko nta muntu ntawe. Kandi iyi observation yakozwe na Yesu ni Bibiliya yayikoze, nta yindi research, nta survey dukeneye ngo batubwire ngo research mwayikoreye ku bantu bangahe. Bibiliya yakoze research yararangije. Rero turafata icyo ngicyo ko ari kukivuga. Byo byita kwizera. Tujye kuri Yohana ibice 3 umurongo wa 18. Nanone badusomere Yohana ibice 3 umurongo wa 18 tubone ko ikibazo kiriho. Yohana ibice 3 umurongo wa 18 aravuga ngo uwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'intama w'ikinege w'Imana w'ikinege. Rera kuri 17 kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Mwakoze. None barimo baratubwira ngo hatubwira iki kuri abandi banze kwizera Yesu Kristo? Atubwira ko baciriweho iteka. Hari undi ufite ikindi kintu yakongeraho aho? Abatizera Yesu Kristo uwo ninde urimo kuvugira muri background? Okay, umuntu ushaka kuvuga arashyiraho mikoro kugira ngo abandi bitamena amatwi. Ndiba twese twasubiza yuko nkuko Tofira bivuze, dukurikije Yohana ibice 3 umurongo wa 18, umuntu wese utizera Yesu Kristo ntago azacirwaho iteka, ahubwo amaze kuricirwaho. Ni igikorwa kiri muri past.
iteka riraciye ku muntu wese utizera Yesu Kristo. Ntabwo rero dufite ikibazo ko batigeze bashyiramo exception, kubera ko mu by'ukuri hari abantu batizera ariko nabo utabarenganya, abantu wenda batanamumenye cyangwa bavukiye mu miryango bakiga ayandi madini ku buryo rwose batabonye n'uburyo bwo kwizera Yesu cyangwa se batageze gute. Rero abo bantu urumva ko nabo kubera ko nta exception Bibiliya yashyizeho, ubwo dufata ko abantu bose batizera Yesu Kristo baciriweho iteka hatitawe ku mpamvu, hatitawe ku cyiciro cya buri wese. Icyo bahuriyeho nuko bose kuko batizera Yesu Kristo baciriweho iteka dushingiye ku byanditswe byera. Ariko dushingiye uko tubyifuza n'amarangamutima yacu turumva atari ko byakabaye bimeze. Niba nta wongera ku cyo Tofili yavuze cyangwa kuri icyo, noneho turi buze dusome ikindi cyanditswe nanone batubwiye tubone gusubiza ikibazo kiriho. Ariko ugira ikibazo cyangwa igitekerezo kuri ibi aze kutubwira. Ubwo kiranasubiza cya kindi intuze yari yabajije ngo amadini ngo afite umugeni. Dore nahangaha Yohana 3:18 harabitandukanya. Buri muntu wese utizera Yesu Kristo aciriweho iteka. Hagira udusomera ikibazo gitoya. Yego. Nk'ubu nk'ibihugu, hari nk'ibihugu biba bitarigera byumva ubutumwa bwiza cyangwa se nk'uduce runaka, ariko bishatse kuvuga ko buriya bizamera nko muri Isiraheli, nk'uko kiravuga ngo Imana ya Isiraheli n'ubwo tukimanye Imana abanje muri Isiraheli Isiraheli ubwoko bwayo. Bishatse kuvuga ngo n'ubu abizera Kristo n'undi bishatse kuvuga ngo ibyo bihugu nabyo ntabwo bizegera bibona ubugingo buhoraho cyangwa ntabwo bizegera bijya mu ijuru. Abaturage babo nicyo nshatse kuvuga, kandi batarigeze bamenya Yesu Kristo. Ibyo ni nk'ibihe? Njya nkunda kubona, nzagusharinga, njya nkunda kubona bakunze gupostinga ngo kino gihugu runaka cyangwa se nka kano gace bafite imyizere imeze gutya, ntabwo bazi ubutumwa bwiza. Ariko ndamutse mbashe kuba nabona nk'uyu munsi ari Church of the Day, abantu bakeneye kuba babwirizwa ubutumwa, nabikubwira cyane cyane ibihugu by'abayisilamu harimo agace na kamwe baba batazi na Kristo nimba yanigeze n'abaho. Bishatse kuvuga yuko wenda ubwo ntabwo bazegera babona ubugingo buhoraho nabo, kandi batarigeze banabyumva. Cyangwa bizamera mu mateka n'umurikira nk'abantu bapfuye n'ubundi mu Rwanda bakizera Ryangombe kandi batarahowe ubutumwa bwiza, kuko batabimenye nabo bazabazwa iby'amategeko. Niko mbyumva. Wenda bizera kuko nabo bizera Imana, ariko ntibazahorwe yuko batizeye Yesu Kristo kuko ntibamumenye. Icyo ni igitekerezo cyawe. Hari umuntu ushaka kuvuga? Yves, ndashaka kugira insubiza Florier. Yego. Hari ukuntu numva yipurashije mu mwanya utari uwo. Agafata role rimwe na rimwe nibaza ko itanatureba. Twebwe turareba icyo byanditswe bitubwira kugira ngo dukizwe tubeho ibintu. Hanyuma ibyo by'abajyanye n'abatarumvise ubutumwa n'ibyiza n'ibindi, izo manza si twebwe tuzazica. Yesu abigishwa biwe bigeze bamubaza mu byakozwe n'intumwa, ndibaza ari nk'igice cya mbere nko ku murongo wa 6. Baramubaza ngo nuko bamaze guterana, baramubaza bati mbese mwana iki nicyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisirayeli? Barasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye, mu butware bwe wenyine. So n'izo jijuma rero genda ndumva ari ubutware bwa data wenyine. Ibyacu ni ukugeza abantu ubutumwa bwiza, aho tutazashobora kubugeza ibyo bisigaye bindi numva ari ubutware bwa data ari we uzi icyo azabikoraho nuko azabigenza. That is my point. Igitekerezo cya Tofile katwumve Ernest nawe. Ndashaka kumusubiza nshingiye ku ntuza ku cyanditswe. Hari icyanditswe kivuga ngo abazacirwa urubanza baramenye amategeko bazacirwa urubanza hashingiye ku mategeko. Ni ugupurafraza, ariko naragisomye ndakizi. Noneho bazacirwa urubanza batarayamenye
nabo bazashingira kuri aya mategeko. Bishatse kuvuga ngo niba warumvishe ubutumwa bwiza cyangwa waragengwaga n'amategeko ariyo yakuyoboraga, uzacirwa urubanza hashingiye kuri icyo wamenye. Niba ari ubuntu uzashingirwa kuri ubwo buntu, kuko hari amategeko hari igihe yazi. Hari igihe mbere ya Mose ku gihe cya Aburahamu nta mategeko bagiraga, bayoborwaga n'umutimanama. Uyu munsi abakristo tuyoborwa n'ubuntu. Abasilamu nabo bafite amategeko nayo abagenga. Icyo gihe nkurikije wenda icyo cyanditswe bashobora kuzacirwa urubanza bakurikije, kuko nta dini ryigisha ryigisha ibyiza. So rero ngira ngo ni muri iyo sanse namusubizamo, kuko icyanditswe cyo kirahari kibivuga gutyo. Nubwo utatubwiye nyishake nkibahe ntacyo kiri mu mu bice bibiri, ariko nagira ngo twihute. Mene data, hari kubera ko tugira amarangamutima na santima nyinshi, hagiye tuzanamo ibindi bintu bitari na ngombwa cyane cyane iyo tugiye muri ibi nk'uko tubwira ibyo ngibyo, nka Sawuli Imana imubwira ngo agende arimbure buri kintu cyose ntagire na kitasigaza, ayikubitana n'ibimasa by'umushishe n'inka ziteye imbabazi n'abagore n'abana, arangije akora mu buryo butandukanye n'iki jambo rivuga. Muribuka ko yaciriweho iteka, Imana ikavuga ngo yamuzinutswe. Rero tujye twirinda kuvangavanga utuntu two ta emotion n'amarangamutima menshi. Bibiliya iri kiriya. Impamvu tugomba gukora ibishoboka byose ngo tubwirize abantu ubutumwa bwiza ni uko abo bantu bari mu kurimbuka. Ntabwo ari ukubera yuko hari iyindi nzira ya kabiri. There is no other way. Nta yindi nzira n'imwe ishobora gutuma umuntu akizwa usibye kwizera Yesu Kristo. Abatesaloniki ibice 2, Abatesaloniki nako ba 2 igice cya 1 umurongo wa 8, kamasome kuko ndafite hano imbere yanjye, ngo havugamo ibyiciro 2 by'abantu Imana izahora inzigo. Aravuga ngo ahora inzigo abatamenye Imana n'abatumvira ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Muze kuhandika muharebe. Abatesaloniki ba 2 igice cya 1 umurongo wa 8. Umuntu utarigeze umenya n'utarigeze yumvira Kristo, abo bantu bombi bose bari mu kurimbuka, kandi ntago barimbuwe kurimbuka kwabo kuri uyu munsi kubera yuko basanzwe ari abanyabyaha, kuko nta muntu n'umwe ukiranuka ku isi, niko biri tubwiye, ntawe ukiranuka n'umwe, bose barayobye, bose bakora ibyaha. Imitima nama yabo irabashinja, nta muntu n'umwe ku isi ubaho udakora ibyaha. Ni nayo mpamvu Imana yatanze Yesu Kristo ngo apfire ibyaha by'abari mu isi bose, kugira ngo abazabasha kwizera bazarokoka. Uzasigara atizeye rero aciriweho iteka. Nashaka aba mu gihugu batabimenye, kandi iryo teka azacirwaho ibimushinja birahari. Hari abahawe amategeko batubahirije, hari n'abafite mu mitima nama yabo nk'uko Ernest yabivugaga mu Baroma ibice 2. Ariko icyo amategeko yo mu mutima nama azafasha ni ukumuciraho iteka kugira ngo arimbuke, kuko biravuga ngo nta muntu n'umwe uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo bizabagaragarira yuko nubwo bari bazi Imana batayubahirije. Niyo mpamvu rero dukeneye iyi topic turiho n'ubukene bw'ubutumwa bwiza. Dukeneye gusiga santima, niba biri bugusabe kugurisha isambu, niba biri bugusabe gukora iki cyose kugira ngo umuntu umwe byibuze amenye ubutumwa bwiza, nujye umureba ukabuze ko adakijijwe. Nashaka bave mu kihe gihugu, buri muntu wese akeneye kumva ubutumwa bwiza ngo akizwe. Utazabwumva nta nubwo azabonye amahirwe yo kwizera kandi azarimbuka. Kereka rwose dushatse kujya muri santima, ariko nuko nyine Bibiliya yatubwiye. Innocent ashaka kuvuga? Innocent, okay. Kuvuga ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi ko bisa naho ibyo ndakavuga bisubiza, nuko nyine namaze kumara akaboko. Ni ibintu bibiri. Rimwe nuko twava muri santima mu bintu by'Imana, nta santima zibamo nyinshi. Ni ugukurikiza ibyo Imana ibwira, the way tugomba gukurikiza ni iyi ngiyi tukayikurikiza, santima nyinshi cyane zikareka, kuko ibintu by'Imana ni principe wa mugani. Ikindi nshaka kuvuga, ibyanditswe byinshi bivuzeho na Theophile yavuzeho, ni ukuvuga ngo nk'uko Bible ivuga muri Yohana 3:6, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wawe kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Siniba n'ahandi yavuga ngo ufite uwo mwana afite ubugingo. Simbuka neza uko ahariho, ariko bivuze ngo
kuba dufite kirisito kumwe kirisito ko nyine afite ubugingo atarimbwa. Rero nanjye numva kuvuga ngo twibaze aba ari abantu ese ku mperuka cyangwa se ku gihe kirisito azagaruka bizagenda gute, numva ari ibintu nyine bw'Imana nk'uko tofite twajya kubyibazamo cyane mu gihe nta n'ubushobozi wenda dufite bwo kwevariza abantu, ahubwo numva ngiye twakifokasinga aho dushoboye, aho tubashije kugera hafi yacu. Murakoze Innocent, gusa hari icyo ntarimo nemeranya aho namwe cyo gushaka kuvuga ko dusiga abantu muri ambiguity, kuko tugomba kuba black and white tukaba clear, sino turaza gusigara mu kintu cy'amayobera kandi Bibiliya itarashyizeho amayobera. Bibiliya avuga ngo hariho inzira imwe gusa yonyine, abatari muri iyo nzira bose rwose bazanimbuka, nimushake mubabare, nimushake mugire gute, bazanimbuka. Hari umuntu uherutse wigeze gupfusha imbwa, nabisomye mu gitabo mu minsi ishize, yarayikundaga cyane, yari imbwa bamaranye nk'imyaka 5, kuri we yamurutiraga n'umwana. Yandikira pasiteri we aramubwira ati imbwa yanjye koko ubu sinzayibona mu ijuru. Pasiteri aramusubiza ngo imbwa zacu ngo kubera ko buriya ngo nazo rwose ngo mu ijuru ngo tuzabona ibyo twifuzaga byose, ngo kari akagwa kawe ukuntu hakundaga ngo buriya ngo mu ijuru ngo Imana ngo izakaguha ngo mubane. Noneho nabisomye mu gitabo cyitwa Heaven, nzakirebe cyo umugabo witwa Andy Alcon. Mu by'ukuri ncanga basis amuhaye nta nimwe usibye basis iri emotional yo kugira ngo gusa adakomeza kubabara yumve yuko imbwa ye izaba ari mu ijuru, ariko there is no scriptural basis. Rero tube black and white nkuko Yesu yigishaga ameze, ntabwo yacaga ku ruhande ngo ashake kugaragaza yuko wagira ngo hari yindi nzira, hari ubundi buryo cyangwa se niyo mpamvu mu gitabo cy'umugenzi arantu umukristo yavuze ngo yumvishije inkuru ngo y'ubugi bw'inkota imuri ku ijosi, ahera ko arahunga umudugudu w'iwabo warimbukira. So nitutabwiza abantu kuri bose ngo tubabwire ngo murimo murarimbutse murashize, nta yandi mahirwe mufite usibye kwizera Yesu Kristo. Tukavuga ngo mwebwe ngo buriya abantu ngo buri bwo batazi Imana tubihorere, Imana ifite uko izadiringana nabo, kandi uko izadiringana nabo yabitweretse, tuzaba tubaye accomplice. Ntabwo ari ukuvuga ngo uyu muntu runaka ndamuzi namuciriye urubanza, ariko ni ukuvuga muri rusange ko Bibiliya iri claire ko umuntu utizera Yesu Kristo atazigera nta bugingo afite. Ahubwo wenda twavuga ngo umuntu yamumenya ate cyangwa se wenda I don't know, kuko nk'ibihugu byinshi yavugaga by'abayisilamu niho ubutumwa bwiza bwatangiriye. Ubutumwa bwiza itorero rya mbere nyuma ya Yerusalemu ryatangiriye muri Turukiya, ubu ni abisilamu ba Paulo niho bavukiye. So tubeke rero ko ubutumwa bwiza umuntu wese utabwizera azarimbuka dukurikije ibyanditswe, wenda tugarukira aho ngaho twe kujya ahandi. Ife hari ikintu ushaka kuvuga aho ngaho, ngarutse ku bintu navuze. Twebwe turababwiriza butumwa ntabwo turi abacamanza. Icyo nicyo nashatse kuvuga. Icyo kuza kuvuga ko turi buca imanza abari twe dushyiraho umurongo, icyo nicyo nashatse kuvuga. Kuba batarumviza ubutumwa bwiza Bibiliya ifite icyo bivugaho kiri clair. Ariko kugira ngo ngewe mpite mbwira abantu ngo kuko ngo bari abantu batumvise ubutumwa bwiza, maybe wenda ntanabahari. Ngewe nshobora kuba ndi hano nkavuga ngo abantu bo muri Afghanistan ntabwo bumvise ubutumwa bwiza, ariko ni inshuro zingahe tubona amamuvi y'abisilamu bavuga uburyo Yesu avugwa muri Korowani neza kuruta nuko avugwa muri Bibiliya. So ushobora kwicara hano ugatanga conclusion uvuga ngo abisilamu ntabwo bumvise ubutumwa bwiza cyangwa ntibigeze bigishwa Kristo kandi baramwigishijwe. Impamvu navuze yuko atari ngewe uri buce urwo rubanza nuko ngewe n'abo bantu ndashobora no gusanga ntanabahari, kubera ko igitabo cya Korowani, reka nange nk'urugero, hari umwisilamu umwe twaganiraga arambwira ngo muri Korowani umumama abamo izina ry'umugore rimwe gusa, Mariyamu nyina wa Yesu, nta wundi mugore ubamo, na nyina wa Muhammad n'aba muri Korowani. Wibaza ko iryo zina rya Mariya riba muri Korowani rimaramo iki? Yesu baramuvuga yanditsemo. So kugira ngo nicare rero nange conclusion ngo abisilamu ntabwo bumvise Yesu, ntabwo iyo conclusion nshobora kuyitanga.
ikindi ni uko bibiri ivuga ngo bakizwa gute bataramwumva mu baroma kandi bamwumva gute nta watumwe. So n'izindi ntuza zijyanywe n'izo ngizo. Ikijyanye n'abo bantu batarumva ubutumwa bwiza, njyewe ntacyo nakijijeho ngo mvuge ngo aba bantu ngo ndabakarasa cyangwa biragenda gutya, kubera ko nta nabonze. Niyo mpamvu navuze ngo urwo rubanza sinjya buri buruce, ariko icyo Bibiliya yavuze cyo kiri claire kandi kiranumvikana. Merci beaucoup, urakoze Tofile, ndumva abisobanuye neza, nanjye ndemeranya nawe nguko kuko ntabwo twe tureba mu mitima y'abantu ngo tumenye abamumenye n'abataramumenye. Twakomeza dusome Abakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo wa 17. 5:17 Abakorinto ba kabiri. Ariko ndabona bitandukanye no mu Cyongereza. Kadusome Petero wa kabiri ibice 3 umurongo w'9. Ana translate inzara utuntu twagiye tumwisobamo. Petero wa kabiri ibice 3 umurongo w'9. Akaba ariho duhera n'ahandi turahasoma. Hari umuntu ufite Bibiliya yera hafi ngo dusomere? Abantu badusomeraga sinzi ahantu bagiye. Petero wa kabiri ibice 3 umurongo wa 9. Handitse ngo umwami Imana ntitinze isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko iritinza, ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Wameze? Oya, hadusubiriremo ahubwo ndumva hadusubiriremo neza. Petero wa kabiri ibice 3 umurongo wa 9. Umwami Imana ntitinze isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko iritinza, ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Amen. Amen. None baratubaza ngo niki Imana yifuza ku bantu bose cyangwa niki Imana yifuriza abantu bose? God's desire for all mankind. Ndibaza ko bisobanutse muri uyu murongo wa 9. Ntishaka ko hagira umuntu n'umwe, aho itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. So ntishaka ko hari umuntu urimbuka, ahubwo ishaka ko abantu bose bihana. Akoze twakwanzura ko kuba umuntu yarimbuka ntabwo ari icyifuzo cy'Imana, ahubwo Imana icyo yifuza nuko abantu bose bakwihana bagakizwa. Hari undi ufite ikindi atekereza gitandukanye n'icyo cyangwa kiyongeraho? Ntawe. Noneho dusomere na Abakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo wa 17. Abakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo wa 17. 17 kujya kuri 20. Ibice 17 wese. Sorry. 17. Some 20 gusa cya 17 kujya kuri 20. 17 gusa. Avuga ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya. Bya kera babishize, dore byose babihindutse bishya. None batubajije ngo uwizera atandukaniye hehe n'abandi? Hari akantu washyizeho twuzuza ngo ko tubikorera hamwe twese, numva twavuga ko uwizera hatandukaniye nabo nuko we aba ari ikiremwa gishya kandi bya kera bye byose biba byarashize. Si uko twagisubiza?
yego ndumva ari uko. Okay. So turangije pariti ya mbere ivuga ku bukene bw'ubutumwa bwiza, uburyo ubutumwa bwiza bukenewe cyane. Tubonye ko impamvu bukenewe ya mbere twabonye hejuru ni uko abantu bose bo mu isi ari ntawe ukiranuka n'umwe, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Abantu bose bo mu isi ni abanyabyaha, uhereye kuri papa ukageza ku gisambo gicukura amazu Nyamirambo. Mbese isi yose uvanyeho Yesu Kristo ni abanyabyaha. Iyo ngiyo ni observation y'Imana mu Baroma 3:23. So bose bakeneye Kristo. Noneho icya kabiri twabonye muri Matayo 7 ni uko impamvu ubutumwa bwiza bukenewe ni uko abantu benshi bari mu nzira igana ku kurimbuka. Iya gatatu twabonye ni uko umuntu wese utizera Yesu Kristo muri Yohana 3:18, impamvu y'uko ubutumwa bwiza igaragaza ko ubutumwa bwiza bukenewe cyane kubwirwa ni uko umuntu wese utizera Yesu Kristo yamaze gucirwaho iteka ryo kurimbuka. Tubona kwa gatatu yuko hirya twabanje gusoma muri yuko Imana yifuza ko abantu bose bihana bagakizwa, ntabwo yifuza ko barimbuka. Iyo nayo ni impamvu igaragaza ubukene bw'ubutumwa bwiza, kandi tubona ko uwizera we aba ari ikiremwa gishyashya. Tumba ako gapariti twakarangije, twajya ku gace ka kabiri noneho kavuga ubutumwa budasanzwe twahawe. Cyongereza bavuze ngo special mission entrusted to us, misiyo idasanzwe Imana yaduhaye. Tukaba twasoma Abakorinto ba 2:5-20. Kano wa kabiri 5:20. Nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana. Naho ngaho 20. Abakorinto ba 2:5-20. Nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana. Hera ku murongo wa 19. 19 aravuga ngo kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuka. 20. Nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana. Okay. So ndumva ari umurongo wa nugera kwa 19 niho bisobanutse neza. Ntekereza yuko kuva kuri 19 kugera kuri 20 none aratubaza ngo mbese ariko kambasomere mu ijambo ry'Imana verisiyo yaho ukuntu ivuga. Muri biri ijambo ry'Imana riravuga ngo koko rero Imana yari muri Kristo igihe yungaga n'abantu bo ku isi yose, bityo ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo. Natwe idushinga kubwira abantu ngo biyunge nayo. Ari abavuze muri Bibiliya yera ngo natwe iduha inshingano yo kubunga, kuko turi intumwa za Kristo, ndetse n'Imana ubwayo nibahamagara muri twe ari twe ikoresheje. Turabinginga mu izina rya Yesu, nimwiyunge n'Imana. Umva rero none ikibazo turimo kirabaza ngo ni ubuhe butumwa twahawe nk'intumwa zayo za Kristo dukurikije Abakorinto ba 2:20. ni ukwingingira abantu kwiyunga n'Imana. Ku murongo wa 19 ivuga ko yatubikije ijambo ry'umwuzu, hanyuma iduha ubutumwa mu cyimbo cya Kristo, aribwo twingingira abantu mu cyimbo cya Kristo kugira ngo biyunge n'Imana. Yatubikije ijambo ry'umwuzu, ego, hanyuma iduha ubutumwa mu cyimbo cya Kristo bwo kujya kwingingira abantu no kubahendahenda kugira ngo biyunge n'Imana. Aho ngaho turatse bisa naho
butandikira inyandiko ziri hano muri ino nyigisho kuko baravuga guhera kuri 20 ariko ntago baturimita kuba twafata context kubera yuko topical teachings inyigisho zishingiye kuri topic zaza zifite ibyanditswe bidafite context kubera ko ubufashe wenda gushaka nk'umurongo utangiriye kuri kandi rero iyo kandi utaza aho ivuye so hari igihe biba ngombwa kusomaho imbere gatoya n'inyuma ho gatoya kugira ngo capturing idea yose kuko akenshi idea yose biri nko muri paragraph so none rero kubera ko uyifashe konyine hari igihe uhita utakaza meaning niyo mpamvu ariko ibyo uvuga ni byo yanumvikana so twafata ijambo the word of reconciliation niko bahise mu cyongereza mu kinyarwanda bahise ijambo ry'umwuzuro ariko ni ukuzura n'umuntu mwari mufitanye ikibazo ni reconciliation bise umwuzuro ntago ari ukuzura ya fullness none batwajije ngo what is our mission and message and what does it mean to say that we are Christ's ambassadors? zanaho verisiyo y'ikinyarwanda turebe verisiyo y'ikinyarwanda ntabwo ibibazo bifite cyongereza niho babajije ngo misiyo yacu na message yacu ni iyi perezida watubwira n'abandi bifashe stile ndagaruka kuri cya cyanditswe twasomye mbona mu misiyo ihari nuko twahawe gutwara ubutumwa bwiza mu cyimbo cya Kristo kandi ubutumwa twahawe gutanga no kunga abantu n'Imana. Hari undi ufite icyo yongeraho? Nawe twajya ku kindi kibazo. Matayo ibice 5 umurongo wa 14 kugeza ku wa 16. Matayo ibice 5 umurongo wa 14 kugeza ku wa 16. Matayo ibice 5 umurongo wa 14 kugera ku wa 14. Avuga ngo muri umucyo w'isi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Ntawakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. 16. Aba ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so mu ijuru. Okay. None batubaza ngo kubera ko turi intumwa Kristo adusaba iki? Mu cyongereza aho babivuze neza ngo Kristo atwita iki? Kuvuga ngo muri iki no kuvuga ngo mubi iki ngiki ni ibintu bibiri bitandukanye. Kandi numva muri uwo murongo bavuga icyo turi cyo bakaduha n'icyo bakagira n'icyo badusaba gishingiye kuri icyo. Nawe ushaka gusharinga? Murongo wa 14 uratubwira ngo muri umucyo w'isi. Umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Ariko hano gitangira tuvuga ngo muri umucyo w'isi. Hanyuma ku murongo wa 16 barabwira ngo abe ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so mu ijuru. So hano harimo icyo turi cyo hano nuko turi umucyo w'isi. Message tugomba gukora niyo kumurikira abantu kugira ngo babone iyo mirimo myiza bahere ko bahimbaze Data wo mu ijuru. Murakoze. Nabeli niko yanditse turi umucyo light. Hanyuma icyo bibiri dusaba ntago ari ukuba umucyo ahubwo no kugira ngo nkuko turi umucyo tumurike. Kuko umuntu utari umucyo umusabye kumurika waba uri muramusaba ibyo adafite. Bishatse kuvuga iki? What does it mean that to you that we are the light of the world?
kuvuga ngo turi umucyo w'isi mu magambo yawe wakumva bivuze iki? King Kanomboze. ndumva nshaka kuvuga makeya gusa Kingi yari yasinziriye. Kingi ashobora kuba yari yasinziriye akaba akanze. Ndabafite ubucece gusa ariko abantu bambaje gusa icyo numva nuko tugomba kuba icyitegererezo apana ku bakizwa gusa, ku bantu bose. Ni ukuvuga ngo nimba baravuze ngo turi umucyo w'isi, ntabwo bavuze ku bakristo gusa, bavuze ku batuye isi bose. Ni ukuvuga ngo tugomba kuba icyitegererezo ku bantu bose. Murakoze. Murakoze cyane King, ndatomboje abantu bari bacitse kuvuga. Hari undi muntu ushaka kudusharinga? Ese ubu ngubu bishatse kuvuga ko tugomba kwita ku byo abantu batekereza? Kuko hari philosophy njya nkunda kubona ivuga ngo don't care about people, ngo Imana, ngo upfa kuba gusa w'Imana hari ukuntu muziranye, ngo Imana ireba umutima, ngo ntushimishe ngo abantu, ngo abantu bazakora ibyo bashaka. Mbese tugasa nk'aho batubwira ngo abantu nyine tugomba kubiginoringa, twebwe tukarebera gusa iby'imitima. Sinzi niba hari ikintu mwabivugaho. Aho ngaho waba utandukanye n'uwo murongo, kandi uwo murongo ukubwiye ngo uri umucyo w'isi, urumva ugomba gukayarenga n'intuza nayo imaje uha abantu uburyo bakubona. Tugomba kwita ku buryo abantu batureba, uzi utabyitayeho. Aho ntabwo waba ukiri umucyo w'isi. Yves, hari ikintu ushaka kongeraho? Kimwe mu byanditswe twize inshuro nyinshi cyane tukiri abasore, ubu ngubu byararangiye ntabwo mbizi. Cyabaga muri Timoteyo wa mbere ibice 4:12. Avuga ngo ntakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera ku byo uvuga, no ku ngeso zawe, no ku rukundo, no ku kwizera, no ku mutima uboneye. Nari mbikuje ku byo King yari arimo avuga ko tugomba nyine, niba turi umucyo tugomba kumurika. Ntabwo Bibiliya itubwira ngo tuzerere imbuto abakristo gusa, ahubwo ni bose. Hari ikintu yadusabye kugira ngo abakubona bahere ko bahimbaza iso mu ijuru, ni kugira ngo babone impinduka zihari. Ibyo kuvuga ngo abantu ese ngo twite ku byo abantu bavuga cyangwa ntitubyiteho cyangwa ntitugere gute, gushimwa n'abantu mbese. Gushimwa n'abantu ni iki? Umuntu kareba ugeze kubivuga nubwo atari yo context twari turimo, nta muntu n'umwe wigisha umuntu gukora ibyaha. Sinzi ni karari, keretse wenda nyine amatsinda yiremye ari icyo ngicyo agamije, ngo bakaba ari nk'itsinda ry'abamabandi ryicara rikiga uburyo ryakora ububandi bwacyo kandi rigasakisidinga. Ariko iyo ari abantu bigisha nk'uku nguku, nta muntu wakwigisha ngo ugende ukore ibi. Rero umuntu ukora ibyiza birigaragaza, si kuvuga ngo kugendera ngo ku byo abantu bavuga. N'ibyo abantu baba bavuga ntabwo biba ari bibi akenshi, keretse wenda reka hari nk'ahantu tuvuge ushobora nko kuba ukorana n'abantu bakunda nka ruswa, wenda urugero wowe utayemera wenda bakakubwira ati yashaye ibiki n'ibiki, ariko nta muntu n'umwe wajya ku karubanda ngo avuge ngo kurya ruswa n'ibyo cyangwa biremewe. So n'ibyo abantu uramutse witonze ukabyanariza, ntawe wasanga gukangurira kuza gukora ibintu bibi cyangwa kugira. Rero uko King yabivugaga, iyo uri umucyo uramurika. Reka nkumbaze Theo, reka mbe precise ku kibazo cyanjye. Hano baratubwira abantu akenshi batanakijijwe ngo bari ku mucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahere ko bahimbaza so mu ijuru. Ibintu byiza akenshi biterwa na sosiyete naho bikoreye. Hari ibintu bishobora kuba nta kintu bitwaye muri Amerika, wabikorera mu Rwanda bikaba gahumamunwa. Kuko wenda umuntu bazi yuko ari umukristo ukijijwe w'umusore akaba yagenda wenda yambaye nk'amaherena na tatuwaje ku maboko. Nk'icyo kintu kikaba ari ikintu kigawa mu Rwanda.
kigawa atari ukubera ko Imana iri mu ijuru ikigaya, ahubwo rero kubera ko sosiyete turimo yo itakishimira. Ese mu rwego rwo kugira ngo abantu tutabaha icyo kutunenga cyangwa se tuberera imbuto, hari igihe byasaba ko tugira n'ibyo twigomwa wenda bitagize icyo bitwaye Imana, kubera yuko aho tuba abantu batabishima tugomba kukomplaininga. Icyo nicyo kibazo cyanjye, kuko hari theory yo kuvuga ngo don't mind the people, don't care, ngo follow your heart, ngo God looks at the heart. Nicyo kibazo nari mfite, ndifuza ko abantu bagitanga ibitekerezo. Nyabuneka umuco waho hantu ntabwo bawusigaga inyuma, ntabwo bawirengagizaga, kubera ko nabyo ubwabyo hari icyo uvuze muri bwa bunyangamugayo twahoze tunasoma mwavuzeho ejo, uvuga ngo wifuza kuba umwepiskopi ugomba kuba yujuje ibi ukabivuga. Rero hari n'igihe usanga ziriya kiriteri zijyanye n'imibereho myiza cyangwa n'ibyiza byo muri icyo gihugu. Reka garuke nk'ahantu bavuze ngo agomba kuba acumbikira abantu, so ushobora kuzagera wenda mu gihugu kitemerewe gucumbikira abantu, nukigeramo wenda bizagenda gute? Rero ikintu nibaza ni uko ibintu rimwe birenkompatibule na sosiyete urimo, rimwe na rimwe ku bw'inyungu z'ubutumwa bwiza wa Amerika. That is my point. Turakumva Innocent. Nanjye nashaka kongeraho ikintu cyo kuvuga, ari ikintu turatsinze avuze mu kanya, avuga nyine ngo usanga hari abantu bavuga ngo ngiye sinshimisha abantu, sinkorera abantu. Ibyo bintu rwose bibaho, abantu benshi bavuga gutyo, ariko ku rwanjye ruhande usanga inshuro nyinshi usanga ari ba bantu baba bashaka sometimes no kukavaringa amakosa yabo cyangwa se ibintu bitari byiza byabo, bashaka kubikavaringa mu buryo buri spirituel, ariko navuga akumvisha ko wakorera Imana ngo Imana iri mu mutima. Ariko usomye neza mu ijambo ry'Imana usanga nk'uko Theo yari abivuze, avec la christianisme dufite kenshi ijyana na coutume yacu y'umuco w'ahantu wakuriye, kuko kenshi iyo utandukiriye values kenshi z'umuco ahantu wakuriye, usanga na christianisme wayishe kandi ugasanga n'ubutumwa bwiza wabubangamiye. Reka ntanga urugero, cyangwa reka mbanze ntanga icyanditswe muri Luka ibice 2:52 haravuga ngo Yesu akomeza kugwiza ubwenge, abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Kuki batavuze ngo ashimwa n'Imana gusa? Pour dire que ahantu wa muri societe runaka ubamo ugomba no gukora ibintu bidatuma uba contre ya societe cyangwa udakora ibyangwa na societe. Ni nayo iyo yakuba example King yahoze avuga, nicyo bivuga kuba umucyo w'isi cyangwa se ngo umudugudu utuye ahirengeye. Ni ukuvuga ugomba kuba exemplaire, ugomba kuba nyine ushimwa n'Imana, ariko amemta ushimwa n'abantu, kuko nabyo nikivuze Yesu akomeza kugwiza ubwenge, abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Ntabwo bagize ku Mana ngo bashyire akadomo. Ugomba rero muri kuba umucyo w'isi, ni ukuvuga ugomba no kuba exemplaire hanze muri societe tubamo. Ntabwo ugomba kuvuga ngo Imana iri mu mutima gusa, Imana n'abantu byose ugomba kuba exemplaire, kandi ugomba no kuba umukristo ujyanye cyangwa se ucya no mu ngiro values z'umuco wawe. Murakoze, ndumva ari icyo navugaho soreza ku cyanditswe mbabwiye kiri muri Luka 2:52. Murakoze. Nanjye nashaka kugira icyo nongeraho. Muranyumva? Yego, turakumva. Turakumva Tine. Turakumva. Yego. Hano bariko baravuga ngo abantu bakunda kuvuga ngo sinita ku byo abantu bavuga, ariko niba ijambo ritubwiye ngo turi umuco w'isi,
ni ukuvuga ngo isi igenda ikwigereranya nk'abatari umuco. Hari buri mukristo ni umuco, so umuco rero ntabwo umurikira undi muco. Rero umuco umurikira ba bandi batarakira uwo muco ngo babone abo umuco. Nibwira yuko rero ahubwo duhari kugira ngo tumurikire ba bandi bakeneye kwakira uwo mucyo. Rero ntitwaba duhari ngo twerere imbuto abandi bamenye Kristo. Ibyo ni automatique, mbese imico iyihuye iramenyana, ariko twe duhari kugira ngo tumurikire ba bandi. Nibabona ingeso zacu, nibabona byo, ntitugomba no kuvuga, batureba bagahita babona umuco ukamurikira nabo bakakira. Nuko mbibona. Ikindi iri jambo riravugwa ni affirmative. Ntago bavuga ngo babaza nko kubaza ati muri umuco w'isi cyangwa ese muri umuco w'isi. Donc ni nkaho riremeza muri umuco w'isi. You have to, if you are a Christian, uri umuco w'isi. Nuko nkuko bimeze. Niba utari umuco bivuga ngo nturi wa Kristo. So niba uri umuco w'isi murika, nta kindi. Kandi umurikira ba bandi batakiriye umuco, naho abandi bo ni imico ihura ikamurikirana. Mbese mwakagombye guhura utemumenyana, ubundi mugakomeza mwese mukabashakisha kumurikira abandi. Yeah, that's my point. Urakoze cyane Liliose, ndumva tubisobanuyeho. Ni ukuvuga ko umukristo ugiye utuye Rwamagana cyangwa se Nyamagabe agomba kumenya ngo niba i Nyamagabe iyo abaturage babonye umuntu afite urusatsi rwinshi babangura umuntu n'ikirara, nubwo mu ijuru nta kintu baba babivugaho, uwo musatsi wogoshe kuko rwose ibyo bintu niba muri Nyamagabe ari uko iyo description ifite, ari uko biteye, ntabwo bavuga ngo ngiye icyo abantu bavuga simbyitayeho, I'm not a man pleaser. Oya, birakubwira ngo uri icyitegererezo cy'abantu bari mu isi, ujye ukora ku buryo babona ibyo ukora, bigatuma baha Imana icyubahiro, bakavuga ngo mbega umwana mwiza, icyama nanjye nkaba nkawe, icyama abana banjye bakamera nkabe, icyama uyu muntu niyo yambwira namutega amatwi nkamwumva. Ngo rero nidukubitanira Kaduha wambaye ipantaro bavuga ko yacitse bo, please ibyo bintu uzaba urimo uravuga hariya uzaba wabaye urw'amenyo, ntabwo uzaba uri mu byanditswe. Okay, niyo conclusion numvishije dusa naho twese twahurijeho. Ntekereza yuko abantu tugomba kubitaho, nubwo atari bo batugenga, ariko tugomba gukora ibintu bigaragarira bo nk'ibyaberera imbuto. Dusoza icyanditswe dusorejeho cya nyuma, Pamela ashaka kuvuga, sinzi umuntu arimbonye ishyizeho mikoro. Nashaka kubaza akabazo gato gusa niyo tutagasubiza nonaha. Nashaka kubaza, byaba bisobanuye ko tuvuge uramutse uri nk'umumisiyoneri, urimo kunyumva? Yego. Uri nk'umumisiyoneri cyangwa utari n'umumisiyoneri ariko uri umuntu voyaje cyane, byaba bisobanuye ko buri hantu hose ugiye kugira ngo ukunde uvuge ubutumwa ugomba kwisanisha n'umuco wabo? Hari ukuntu narindiho nibaza, ahubwo nibazaga ikibazo, ese hari kuri point yo gushimwa n'abantu, hari ibintu biri standards byaba bibaho byose n'ipaka bishingire ku muco n'imigenzo yabo, cyangwa ahubwo byasaba yuko bari abantu abo ba nyir'ugushima baba bafite imyumvire runaka yo gushima, bakagira ibintu babasha kureberaho kugira ngo bashime? Urugero nyine nk'urwo rugero, wenda imisatsi, imyambaro, ibintu runaka. I don't know, sinzi niba ikibazo cyanjye kiri kuba clear. Ngende kwibaza ubu n'igi Nyamagabe nkasanga bambaye bigufi, mpite nkata, ningaruka i Kigali nongere nteho. Donc sinzi niba hariho standards cyangwa niba ari ikibazo cy'imyumvire y'abandi bantu, ahubwo bakabaye bafite ibindi bintu bareberaho, bakureba bakavuga ati uyu muntu ni umukristo kubera ko tumubonamo imbuto z'umwuka wera runaka. So icyo kintu cyo gushimwa n'abantu tugipimira ku mico yabo cyangwa tugipimira ahubwo
Yesu yigeze kubwira abantu ngo mugende mwere imbuto kandi mwere nyinshi. So ntabwo rero nabashije kumva neza abantu baradushimira kuki se, baradushimira ku muco, baradushimira ku mbuto z'umwuka wera, niba ari ku muco se turakomeza duhindagure aho turi bujye hose. Ni ikibazo kitari ngombwa ko cyadutinza, ariko tubonye umwanya mwaza kumfasha kucyumva neza. Murakoze. Pamela, okay, King, twaretse tugasubiza icyanyuma none tugaruka ku cya Pamela. Okay, reka tukivugaho nta kibazo. King ivugaho. Gusa buri wese arase ku ntego ushaka kuvuga kugira ngo tudatinda out of time. ndarasa ku ntego n'utuntu tubiri duto mvuga cyane. Ndavuga ku kantu avuze ku kintu cyo kuvuga ngo uri nk'umumisiyoneri ukagenda ahantu se ni ngombwa ko wisanisha n'ahantu ugiye. Ndavuga ku tuntu tubiri ngo cyangwa se arongera avuga ngo ni gute twagaragara. Reka mvuge ku bintu bibiri. Ndagaruka ku kantu Innocent avuze mu kanya, aravuga ngo Yesu yakuze ashimwa n'Imana n'abantu. Bishatse kuvuga Yesu yari muri aho hantu afite umuco wabo n'iki, ariko birengaho kubera imico ye ashimwa n'abantu baho. Urumva ko ahantu uri bwaho ushobora kugira ibyo ukora ugashimwa n'abantu baho muhuje imico. None ngaruke ku bintu by'abamisiyoneri. Ndatanga urugero, njye nakuriye mu idini twari dufite imico iruta iy'abadeperi. Kuriya mubona ibitambaro, amaherena, amakabutura, buriya n'abahope bo uretse nko muri siporo turi abana ntabwo bashobora kwambara ikabutura no mu rugo, bayambaraga ku ishuri muri siporo. Ariko icyo mvugaho, abamisiyoneri iyo bazaga babaga bazi ko twebwe mu idini yacu, abazungu bakunda kuza cyane, ariko babaga bazi ko mu idini yacu batemerewe kwambara amapantaro, batemerewe kwambara amaherena, amabiju yandi, kandi barazaga bo babaga babibabwiye, bakaza bakambara ibintu bigera ku birenge, nta maherena bakayasiga, nta kibazo, bakazongera bakayambara iwabo. Kandi kuba batarabyambaraga iwacu twabaga tuzi ko babyemerewe ko iwabo babyambara, ariko byibura byatumaga ubutumwa batuzaniye abakristo badatinda kureba kuri ayo mabiju bambaye, mu pantaro bambaye, ahubwo bakita cyane ku butumwa bazanye. Urumva aho kugira ngo hari uburyo, nimba ugiye kuvuga ahantu Nyamagabe bafite umuco ko batambara amapantaro, bafite umuco ko batega ibitambaro, ushaka kwemera ugatega icyo gitambaro kugira ngo bataza gutinda kuri ayo mabiju yawe n'ipantaro wambaye babitekerezaho, bakaruzinga focus y'ijambo ry'Imana warubazaniye. Reka mbabwire nk'urugero, muri ya bihugu hari igihugu cyitwa Laos kiri muri Aziya, bo ni abakomunisite, ntabwo bemera ko umuntu ashobora kujya hariya ngo avuge ijambo ry'Imana. Abamisiyoneri uko bigenza bagenda gute? Bo baragenda bakabaho ubuzima bwiza, hahandi umuntu wese yibaza ese kubera umuntu amusanga akabaza kuki ubayeho muri ino mico yawe, kuki wita ku bantu, kuki ugira urukundo, akaza akamuganiriza. Noneho wa wundi umusanze niwe agenda akabwira ati impamvu mbayeho muri ubu buryo ni uko namenye Kristo. Akabaza Kristo wo ninde, akajya noneho yamuganiriza akamubwira Kristo ari we, akamwigisha agahinduka. Ariko yakuruwe n'iki? Na ya mode de vie, bwa buzima abayeho, ya mico ye. Urumva impact imico yawe ishobora kugira kuri sosiyete. Ndumva Pamela nabamusubijeho gatoya ko ibyiza ni uko ahantu ugiye wagerageza kwisanisha nabo mu gihe ari byiza, ariko iyo mico yabo kugira ngo bataruzinga focus y'ijambo ry'Imana, batananirwa kwakira ubutumwa ubazaniye cyangwa se ushaka kubagezaho kuri Kristo, barangariye cyane imico yawe wisanganiwe. Urakoze. Hano undi umwe ushaka kugira ikindi kintu wumvaga ashaka kuvuga? Vincent nigeze kubona ashaka kuvuga ahari, sinzi niba nibeshye. Niba hari undi yavugaho nabivugaho iminota mikeya.
uramutse ubaye umumisiyoneri ntiwige umuco w'ahantu ugiye kubwiriza ubutumwa bwiza, ubutumwa bwawe bushobora guhita buhura n'ikibazo gikomeye. buriya uramutse ugiye kubwiriza mu bihugu by'abisilamu abanza ukagura amakanzu ukiga no kwitandira niba uri umudamu, kugira ngo byibuze abantu bazabanze kugutega amatwi, kuko byonyine ushobora kugenda babona utandukanye na sosiyete yabo no kukwaporocinga no kukwegera ubwabo ntibabyemere. So ariko icyo ntabwo ndi kugitindaho, reka mvuge ku kimwe ku bintu navuze ngo hariho like universal standard y'ukuntu umuntu ashobora kuba ameze ku buryo aho yajya hose nta kintu bibatwara. Sometime mbona zihari, ntabwo nibaza ko zashyizweho n'isi, ariko iyo ugerageje kwitegereza abantu kubareba n'uko isi imeze, abantu bareba ahantu hatandukanye mu bintu byinshi, igihe ubona zisa nkaho zihari, ku buryo hari izihari zidashobora kugira icyo zigutwara igihe waba ushatse kuvuga cyangwa waba ushatse kugira. Urugero ugiye nko mu bihugu by'abisilamu ugashaka guhita uri umudamu ugashaka guhita ukora agatuti ngo ubwirize, byakubera ikibazo gikomeye kuko abadamu batemerewe kubwiriza muri public. ariko ushobora kuhagera ukitwara nkaho ukagera n'icyo ukazagenda ubwiriza umuntu kuri umwe, wenda nka evangelisation par ancien cyangwa se porte à porte n'ibindi n'ibindi. So izo standard, universal standard, ngewe nibaza ko ntaho zanditse, ariko iyo nkoze observation mbona zisa nkaho zihari. Numva icyo nakubwira. Icya nyuma nangirizaho nuko Yesu nawe hari uburyo bwinshi yagerageje kwitwara nk'abantu bariho icyo gihe kugira ngo babashe kumutega amatwi. Icya mbere mu byo yakoze byose ntiyigeze atangira kubwiriza ataragira imyaka 30, bitewe n'icyo gihe muri Isirayeli ukuntu umuco wabo wari umeze. Nyamara no kuva ku myaka 12 mu rusengero yarabacarenjinze, ashobora kubwiriza no ku myaka 15, 18 na 20, ariko yarindiriye igihe cyemewe n'amategeko y'abo bantu kugira ngo byibuze abo bantu bazamutega amatwi bamubona ko ari kuri level yo kugira icyo ababwira. So hariho utuntu twinshi rero umuntu yagenda reba ushobora gusanga duhari muri sosiyete zitandukanye. Numva ari icyo nakongera. Twafata ibyo ngibyo, twafata ibyo standards, hari ibyo abantu bumvikanaho ibyambe bigaragara ku isi yose muri rusange. Abantu bose barambara imyenda, ni ngombwa ko umuntu agenda yambaye, hari ibintu bifatika biri hejuru, ariko hari n'itandukaniro ku buryo bishobora kubera imbogamizi ubutumwa bwiza. Ikintu wakora umuntu akatangira kwibaza ngo naho yaba ari ukubera imyumvire yo, hari ibyo twita imico y'ibihugu biteye imbere, modern states, hari ibintu badatindaho kubera ko muri leta ziteye imbere ariko babyumvishije, ariko ntabwo leta zose ziri kuri iyo standards. Iyo ugiye gutravalinga niyo waba utari umumisiyoneri, hari do's and don'ts ugomba kumenya aho ugiye. Hari n'amagambo bashobora kubwira ati ibi bintu ntukabyirinde, muri ibi bihugu nta muntu usoma undi kuhitama, nta muhungu n'umukobwa bafatana begeranye, iwacu nta muntu uhobera undi. Bene utwo tuntu ni byiza, kereka iyo uzaguma muri milieu touristique gusa, uzaba muri iyo hoteli gusa no kuri plage. Ariko niba uzajya muri community na hoteli zakira abanyamahanga nyinshi zikunda kubigira, bababwira ngo these are the taboos, ntuzabikore. So rero nko mu buzima bwacu bwa buri munsi aho dutuye n'ahangaha i Kigali cyangwa n'ahandi hirya no hino, ikintu wumva sosiyete yakubonaho ikacyita inenge, rwose ni sacrifice wakora ukakirinda, kubera yuko uwo muntu deje yamaze kugupinga nta kindi keretse ibintu bihabanye n'ubutumwa bwiza. Ntabwo uzagera ahantu bacuragura ngo ujye gucuragura cyangwa ujye kubandwa, ntabwo uzajya ahantu basenga ibigirwamana cyangwa bafite inzangano nka kuriya Abisirayeli banenaga Abasamariya, bo baje basanga Yesu arimo kuvugana nabo, birabatangaza, kandi nabwo bwari uburyo bwo kubarica ngo akora ivugabutumwa. So ntabwo ari kubanena ngo azagere ku Basamariya. So ibyo ni limite z'ijambo ry'Imana. Ariko ibintu muri rusange hari ibintu abantu bose banenga, wenda hakagira ibihugu byateye imbere bibyihanganira, bivuga bati buri wese afite uburenganzira bwe, ibyo dukwiye kubyirinda. Tugarukiye aho ngaho, twasoma ikintu cya nyuma tugasoza. Twatwaye umwanya munini, mu byihanganire kubera ibibazo byinshi byajemo. Mu buryo bunyuranye n'ibyo gutwikiriza itara intonga bivuga iki? Nibyo ngira ngo ubwo twavuze. What does it mean to put your light under a bowl or a basket? Gutwikiriza umucyo wawe igitebo bishatse kuvuga iki? Mu murongo wa 15. Theo, hari ikindi kintu wakongeraho ku byo twavuze cyangwa twabivuzemo nabyo?
nibaza ko gutwikiriza umucyo wawe intonga ni nko kuba warakishijwe utinya kwamamaza ubutumwa bwiza. Donc ni bya bindi uvuga ati ibi ni ibyanjye, ntabwo sinkeneye ko n'abantu bamenye ko ndi umukristo. Njyewe ndabyizeye mu mutima wanjye, nakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza muri njyewe, ubwo nyine ni njyewe ubyiyizeye. Si ngombwa ko abandi babimenya, si na ngombwa ko mbibereka. So ni nko kutabereka wa mucyo wawe. Hari ikintu wigeze uvugaho ku bintu bijyanye, ngira ngo n'ejo mwabivuze, ikintu kijyanye no kubatizwa, uvuga ko umuntu wese umaze kwizera agomba kubatizwa kugira ngo ahamye kwizera kwiwe, keretse nk'aho bajya bagira. So nibaza rero ko hari umuntu ushobora wenda kwihana akavuga ati no, ntabwo nkeneye kubatizwa, ninde ngomba kubihamiriza? Njyewe umutima wanjye urabizi, njyewe narizeye mbiziranyeho n'Imana yanjye. Biri no muri bya bindi wahoze uvuga, abantu nyine avuga ati njyewe mbiziranyeho n'Imana, ibyo abantu bavuga ntabwo bindeba. So gutwikiriza umucyo wawe intonga, nibaza yuko ari nko guhisha icyo uri cyo, cyangwa kwanga ko bigaragara cyangwa bumenyekana uburiwe muri iyo kadi. Thank you. Hari undi tuniga mu ijambo uyu munsi ufite igitekerezo cyangwa ikibazo yifuzaga akaba yumva tukigendanye, sino turasoreza ahangaha. Ku munsi turi ha page imwe, ejo tuzasoza iyi topic ku munsi w'ejo, no kuwa gatatu, ubwo nibwo kuwa gatatu, kuko ejo ntabwo tuzaterana, ni kuwa mbere, kuwa gatatu no kuwa gatanu na weekend. Hari umuntu wumva hari ikintu tumuniganye? Icyo nifuza kuba navuga, urakoze, warubaje ikibazo kijyanye no gutwikiriza umucyo wawe intonga. Ibyo te wavuze, ariko ndumva nakongeraho ikijyanye Sorry, network irimo kugira Ben. Hello? Network ya Ben ndumva. Ben, wakongera ugasubiramo ko network yawe yari yagiye? Ndabona mikoro yiwe iri miwete. Arongeye yishyira. Ushobora kuba yayikuyeho ntabimenye. Ben, uratwumva ariko? Sawa, murakoze. Ben, ntabwo twumvishije ibyo Eve ashobora kuba yavuze yakuyeho mikoro akagira ngo turimo turamwumva. Birashoboka cyane. Nasubiramo, uranyumva noneho? Turakumva. Wasubiramo kuko hari wakuyeho mikoro ntabwo twakumva. Naye ni mu kuvuga nungana icyo Theo yavuganye no gutwikiriza umutwe intonga. Nk'umukristo hari igihe uhura n'ikibazo, cyangwa se ikibazo kikaba atari we kireba ariko kikaba aho ukorera, wamara kukibona ukirinda kubibamo, ukirinda no kugira icyo uvuga. Mu kwirinda kugira icyo uvuga ari byo nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya avuga ati abantu bafata umwanya bakiyamenya ukuri ariko bakanga kukuvuga batitangukaho, usanga ari bimwe mu buryo bwo gutwikiriza imitwe yacu intonga. Rero birakwiye ko mu buzima bwacu nk'abakristu umucyo uri muri twe, uri muri twe, kumurika mu gihe cyose biri ngombwa. Ikindi nabonye gitangaje kimaze kuducengera mu muco nyarwanda ni uko abantu birinda kuba batemwe, birinda gutanga ubuhamya. Bikaba twese tugakikira, ntagire n'uhahagarara ngo ataza kubona umwanya wo kuza kuba umutemwe w'iyo mpanuka cyane kandi yanayibonye. Ibyo rero ni bimwe mu buryo bugaragara bw'abantu birinda cyangwa se batwikiriza umutwe wabo. Murakoze cyane Ben, nanjye nari ntangiye kuvuga nayivanyeho. So murakoze rero mwese, Imana ibahe umugisha. Ndumva nta muntu tuniga mu ijambo. Ubwo tuzongera guterana kuwa gatatu, tugiramo amateraniro na Bible Study saa 12, saa 11 ababishoboye bajoininga tugasenga, tugafata umwanya wo gusenga. Hanyuma rero ubwo ndumva dusoje, Teofile yadushimira Imana, hanyuma yananagiza gusenga, twese dushyireho video, tuganire, abataziranye twibwirane, abafite ka cyayi bakanywe. Ubwo ariko official turaba twasoje, ikisigaye yaba ari social. Katsenge turagushimye Imana yacu